Reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi, awerereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza. Nanone reka tubonere uko guha ikaze muri iyi nkuru ya none, nshuti mukundwa. Rero nyemerera turebere hamwe aya makuru. Ni amakuru ari kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse anakomeje kugenda ababaza abatari bakeya. Ni inkuru y'incamugongo ije kumvikana mu karere ka Ngoma aho umugabo aje kuribwa n'ingona. N'umuturage wo muri kano karere ka Ngoma warurimo araroba mu kiyaga cya Sake abirangira ingona imufashe. Ibi bikaba bivuga ko rero iyi ngona yaje kumukacanga, umurambo we rero ukaba ukomeje kugenda ushakishwa nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho. Umugabo wo mu karere ka Ngoma yariwe n'ingona ubwo yarimo araroba amafi mu kiyaga cya Sake. Muri we rushobora kwiba ihise wibaza ibibazo byinshi uti nyuma yuko iyi ngona imufata haba haje kubakurikira iki se, haba haje gukorwa ubuhe butabazi kugira ngo uyu muntu waje kuba yafatwa n'iyi ngona babe batesha iyi ngona uyu muntu yaje kuba yafatwa. Nubwo byemezwa ko uyu muntu yaje kuba yapfa dore ko imumaranye igihe kinini cyane. Ibi ni inkuru ikomeje kugenda igaruka cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Natwe rero tukaba tuje kugira ngo atugezeho update z'iyi nkuru, tuguhe donido iyi nkuru ikomeje kugenda ibabaza abatari ibakiye. Turagusaba kudutega amatwi ukagera ku musozo y'inkuru kugira ngo uze kuza agusobanukirwa iby'iyi nkuru. Reka tugusabire gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ubundi ntiwibagiwe gukanda ku nzogera nzujye dushyiraho amakuru notification ugize ubonere mu bambere. Inkuru zacu ujye uzikurikirana agatanu kuri igatanu nkwayika zitudatinze. Rero reka twanzike n'ibyaya makuru yakomeje kugenda agarukaho cyane muri kano karere ka Ngoma y'uyu muturage waje kuba yaribwa n'ingona ubwo yararimo araroba amafi mu kiyaga cya Sake nk'uko inkuru ikomeza kugenda ibivuga. Amakuru avuga ko uyu mugabo w'imyaka igera muri 34 y'amavuko yari yagiye kuroba mu kiyaga cya Sake agiherereye mu karere ka Ngoma agikora ku murenge wa Jarama. Ibi rero bikaba byakomeje kugenda abigarukwaho cyane, niyo mpamvu rero natwe tuje kugira ngo tukugezeho ibyaya amakuru akomeje kugenda agarukwaho. Reka tugusabe gukora share cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like ujya hasi no muri comment usiga igitekerezo cyawe kuko nacyo nigeze cyane, byiza ubishime ndetse n'ibyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushobozi ndetse amakuru agizewe cyane. Nkuko amakuru rero yakomeje kugenda abigarukwaho, iby'ingona yaje kuba yafata uyu muturage hano muri kano karere ka Ngoma. Uyu muturage ngo arimo araroba muri kino kiyaga cya Sake arimo araroba amafi, birangira rero iyi ngona ije kumutapfuna. Ibi byabaye mu mpera z'icyumweru, ariko umurambo w'uyu mugabo ukaba warabonetse kuri uyu wa mbere mu mudugudu wa Kavumu mu kagari ka Karenge mu murenge wa Jarama. Nyuma y'iminsi ashakishwa yaraburiwe irengero, dore ko byari byaranakomeje kugenda byemezwa ko uyu mugabo ashobora kuba yarariwe n'inyingona ikaba yaramumize bungura, ariko ku bw'amahirwe ibice by'umubiri we bikaba byaje kuba byaboneka. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jarama Girwa na Kesharere yatangaje ko uyu mugabo yishwe n'ingona ubwo yajyaga kuroba ari kumwe na mugenzi. Birumvikana ko uyu mugabo nubwo yarari muri iki kiyaga cya Sake gerere hano muri kano karere ka Ngoma, bikarangira ingona ije kumufata ntabwo yari wenyine, dore ko yarari kumwe na mugenzi we nk'uko
makuru yakomeje kugenda abigaruka ndetse uyu umugenzi we akaba ari we wahise ajya kumutabariza, ariko mu byukuri nubwo yagiye kumutabariza ntabwo byaje kuba byaba byiza, dore ko bakomeje kugenda bashakisha uyu muntu waje gufatwa n'ingona. Abirangira rero basa naho bamuburiye irengera, ariko nyuma y'iminsi mike bamushakisha nibwo baje kuba babona umurambo we, dore ko bari bacitse intege bavuga ko iyi ngona ishobora kuba yamukacanze ikamumira abunguri. Ibi ni ibintu rero biri kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse binababaza benshi, iby'iyi ngona cyangwa se iby'izi ngona zikomeje kugenda zifata abantu muri iki kiyaga cya Sake, ndetse bikaba bisabwa n'abaturage basaba leta ko yakora ibisabwa kugira ngo cyangwa se yagira ikikora kugira ngo abantu bakomeje kugenda baribwa n'izi ngona babe bagabanuka. Uyu munyamabanga nshingwabikorwa uyu murenge wa Jarama akaba yakomeje agira ati n'abaturage babiri barimo umwe ufite imyaka 34 y'amavuko n'undi w'imyaka igera kuri 29 y'amavuko bakaba bagiye kuroba amafi mu mpera z'iki cyumweru gishize mu gihe bari kurwana no gutegura imitego yabo. Imwe rero bafatisha amafi, umwe ingona iramufata iramujyana, nk'uko biri kugarukaho. Umurambo we rero ati twawubonye ejo kuwa mbere dusanga yaramwishe yaramaze gushiramo umwuka, akurikiyeho kumushyingura adufatanije n'umuryango we. Iyi ni inkuru iri kubabaza abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga mu binyamakuru, n'inkuru yakomeje kugenda yandikwaho cyane iby'urupfu rw'uyu mugabo waje kuba yaribwa n'ingona ndetse mu buryo butunguranye, nk'uko biri kugenda bikomeza kugaruka. Ni ibintu rero biri kugenda bishengura imitima ya benshi muri kano karere ka Ngoma, by'umwihariko ibi byaje kuba byaberamo. Uyu muyobozi yasabye abaturage baturiye ikiyaga cya Sake kwitwararika mu gihe bagiye kukigendamo n'ubwato, bakamenya ko ikiyaga cya Sake kiganjemo inyamaswa mbi cyane, dore ko harimo imvubu, ingona ndetse n'izindi nyamaswa zishobora kuba zabavutsa ubuzima isaha ku isaha. Uyu muyobozi akaba yatangaje ko bakwiye kujya abitwararika mu gihe cyose abarimo baranyura muri iki kiyaga, kuko isaha ku isaha bashobora kuba abaribwa na zimwe mu nyamaswa ziri muri kino kiyaga. Itifu mugirwa nake yasabye ababyeyi kandi kwirinda kohereza abana kujya kuvoma muri iki kiyaga, kuko nabyo biri mu byatuma aba bana baba boherejwe n'ababyeyi babo kujya kuvoma kuri iki kiyaga baza kuba bafatwa n'izi ngona. By'umwihariko izi nyamaswa ziri muri kino kiyaga cya Sake. Iyi ni inkuru rero iri kugarukaho cyane, natwe tukaba twari tuje kugira ngo tukugezeho iby'aya makuru y'uyu muntu, uyu muturage waje kuba yaribwa n'ingona muri kano karere ka Ngoma muri kino kiyaga cya Sake. Niba ari ubwa mbere rubanye natwe, reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibonere mu ba mbere inkuru zacu ujye uzikurikirana agatanu kuri igatanu. Akurashe cyangwa se paritaje y'amakuru yasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like ujye hasi muri comment usige igitekerezo cyawe, kuko nacyo ni ingenzi cyane, ibyiza ubishime ndetse n'ibindi nabyo binenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugeza amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushishozi ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kubana natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru anaka agaruka.